Ngubu ngomba kugenda mu gitondo natsabye imyenda nagiye gusaba akazi, nambaye urayibuka, niyo ndi bujyane kuko ndajya muri ako kazi. Sinzi akazi barimo uko karo kameze. Ntabwo byacikaguritse se? Oya, ntabwo ibuka imyenda najyanye gusaba Ariko akazi. mama nawe ni umuturage cyane. Yayi. Yayindi yacikaguritse se Mbese ntabwo yajyana yibuka. agakire? Ngo ni bya bindi Ntabwo yari yajyana atujyana agakire. yambaye. Ahubwo njyewe ndacyari kwibaza uburyo ugiye kubaka iyi nzu. Umva, iyi nzu ya Iyi nzu hariya uzahita aho Ura- ukurura uzamura Nzayivugurura iyi nzu. Iyi nzu Ibe nini, ngire icyumba cyanjye. Nzajya niyuhagirira, mwana wa. Yego. Wagira munsi y'urugo. Munsi y'urugo hariya nzajya Atwubakira, niyuhagirira. dushyiremo amasimu, ubundi natwe tujya Dore na dukora. tuwarete. Yego, uzi ko nabuze aho gukoropa, nirirwa nkubura mo hano hajemo Ahubwo ibisebe. twishimye Kwiga twibagirwa kubura. nawe ubwo warangije gukubura, ibitwenge byari byabaye Ibyo byinshi. ni Gira vuba naho Ndaza agakoni kuba byose tuzakubita. Ibi byose nzavugurura, ariko rero papari, Nzabihindura amasima. rero papari, nkubwire, nanjye nimara kubakorera ibi ngibi, nanjye nzajyaho, nanjye niyubakire. Wiyubakire. Ese mwebwe nzabubakira, njye niyubakire? Ese n'ubundi iwacu? Reka reka. Ubu njye nsazi iwacu. Washakira hehe se? Nashakira hehe se ko nshobora no kugira ishami nkazashaka n'umuntu wize? Oya, ariko ugomba kubanza kutwitaho. Oya, nzabitaho kuko nanjye ntazitaye. Ntabwo yakwibagirwa, ariko uribuka cya Mukara gipapayi? wagurishije se nzaziyubakira. Umenye amafaranga twagucishirije. Inka zanjye. Uribuka Ubwo cya gihe wanze mutumye kunywa nibuka inzoga? Inka zanjye ndumva. Wanze kunywa inzoga kubera kumurihira amashuri, ubwo urumva Wajya yakagombye wihangana ko bampamagaye, ko nabonye Ntarara akazi. Ufite icupa ikihe we. kibazo? Ufite ikihe kibazo ko utazongera kurarika? Mwa bana mwe, ukagera mu kazi ukamera nk'ab'iki gihe njya. Urwa. Oya, nzagakora neza akazi ahubwo romera, ahubwo inka ubusa azabasha Umenye kuzahira. ko Ujye mu abana kazi bawe nabo bakeneye wambaye kujya ku neza, ishuri. wambare ka gapira kamwe keza Kamwe keza. n'agapantaro Na twa dukweto kamwe twanjye ufite. tw'umweru n'umukara. Ye. Nta kibazo nuko ari kamwe nge, ariko nzagura iyindi. Uzaba wahanyuze, mwana. Ahubwo reka njye kureba ko imeze neza ya myenda, kugira buke mu gitondo njyamo. Ngaho gendere, ihute. Sawa, nta kibazo. Nanjye ndishimye. Umwana wanjye nankize Ubu rwose. byandenze Dore umutwe igihe wawe. nabereye mba mu nzu Byandenze. imeze. Sindi kubyemera ko ari we wabonye akazi muri Manda tu Bizinesi. Ntabwo ari wowe wari kuzahura nta kazi se? Njye najyaga maco, none ubu ngubu bagiye kujya hakora Ni ahubwo muri twakira. bizinesi, ni Byarangiye, bizinesi. mwana. Ni bizinesi, ni bizinesi ya gake iri Yego. hepfo haruguru iriya. Iyi ni bizinesi, papa. Ngaho mwana wa, mugumye murebe ibyo mwari murimo, Romina, mwe kuguma mu Reka byishimo by'uko umwana wanjye nawe abonye Ahubwo si umwe nywushyize, uzi ko ibyishimo bibuze. Ngashyire mu nzu Dore nguyu. hariya. Dore nguyu nari nawe. Vuba cyane. Nabashyira muri aho izi, sawa kabisa. Ubona wazindutse. Nazindutse, nitegura akazi nyine, nawe nkabanza. Kuko nyine uretse guhamagara twabonye ko twawushaka ahangaha. Twabonye akazi twakuboneye, twavuga igikubonye ngaho kampani yacu. Mubura hose muri iyi kampani nta kibazo. Ura hose ubona ko yose ni kampani. Nta kibazo, nzabikora rwose, ndabikora nk'uko mubishima. Nta mbi, wowe uzabikore neza gusa, uzajya ugura akazi akora neza, uzajya wabikora neza. Ahubwo hari ikibazo ntakubajije, banangiza nayo ku kazi mu ngano. Ukibura amafaranga 40, wakora neza. Shaka akazi ndagakora, nawe 40 mu mayi ndumva ahagije. Nawe ntabwo ahagije kabisa, amafaranga. Nyine mba numva ahagije kuri njyewe bitewe n'ukuntu. Numva ahagije, ntabwo uzakora akazi Oya, neza. nzagakora. Uzamuka mu ntera. Nzagakora nk'uko mubishaka kabisa, nzagakora imyenda y'akazi. Amakuru wageza ugatangira akazi, ukamenya nyine akazi ugatangira. Sawa, murakoze, ndagakora nk'uko bishinzwe. Sawa. Sawa. Nkeneye akazi mfatira, ariko iyi kampani yose nzayikubura yose nyirangize kabisa. Ewa, akazi njye ntabwo kazananira, ni ukuri. Igihe cyose nari maze ndi umushomeri, sinjya bampaye akazi kabisa. Hose nzajya mpakura bampe 40. Data we, kuva narangiza kwiga batarabona akazi koko. Sha, Jackson, ndabona akazi kari. Wamsha, akazi rwose nagashoboye kabisa, meze sawa kabisa. Ubundi ibintu birimo neza. Ibintu ndabizi reka, buriya n'iwacu nijye wakuburaga mushiki wanjye ataravuka. Ndumva ari sawa. Ubwo rero ni ukuvuga ngo uzajya ukubura aha hose. Aha hose, mabuja, nzajya mpakubura nta kibazo. Ukabona hariya hepfo hose uzajya. Hariya hepfo kugeza hariya hepfo. Naho hepfo. Nta kibazo kabisa. Ariko gufata. Nzabikora nk'akazi mbese. Ndabona wowe akazi ugashoboye, nta ngorane pe. Mabuja, nari maze igihe ntakora. Nari Nari maze igihe nta kazi. Wigakore neza gusa ubishyire mu nshingano zawe. Ndagakora neza kabisa. Simutera ivumbi mabuja. Simutera ivumbi rwose. Sawa mabuja, murakoze kumpa n'akazi. Sawa. Mabuja ni mwiza gusa yanyihereye akazi nkene. Nzagakora nk'uko nshinzwe nta kibazo. Ukubura hano hose. Aho hose tugenda harangiza mpaka nta kibazo. Hose uzajya bakubura. Mabuja kurya azajya asanga hose hakeye hasa neza. Uburyo umushahara bazawumbere kuri kabisa. Niba ibyuma nzajya mbiterura byose. Keretse nibataca ewa. Keretse ibyo badashaka kabisa. Ewa nahari hepfo hose reka njye kuhakuba. Amakuru y'uriya musozi ejo. Urashaka umuzi kugira ngo umukozi se umukozi ejo namuhamagaye. Ko nyine akazi yakemerewe. Yaje kuzanye gusa n'umukozi. Wabonye akubura gacya. Umva ubu kampani tuvugana kampani isigaye yaka. Hanyuma se ibijyanye n'uwo mukozi bimeze bite se? Ibijyanye n'ubusanzwe gusobanura dadi. Bakoze akazi. Ugereranyije n'uko kampani imeze ubona ko byanze kuza muganga. Urabona byiteguye neza kazaza abirimo neza. Arakeye nyine urabona ko hakora agace pe. Hameze neza pe. Ni kampani ishobora kujya mu bantu ukabona ko ikeye. Ku masima arapakira neza nta kibazo. Kuba ko kubyeyi byo gukereza umuntu uje kurangura ntabwo kibaho. We ako kanya gutanga. Okay. Si yari umwana wacu twizera kandi urabizi ko ibintu byacu bijya mu mucyo. Turakwizeye tuzi neza ko byose buri kimwe gishyize ku murongo. Oya rwose muhumure nzabikora neza kandi. Turakwizeye mwana wacu. Oya byarakora bishimishije bimeze neza. Urabizi ko n'ubundi niwe byose ari muri kampani. Ndabizi cyane ko mwabinjize kandi ko mwabinjize mubona ko bishoboye. Urabishoboye cyane. Okay, uko uzajya unanirwa uzajya utubwira tugenda tukongerera ingufu. Cyane rwose. Kuko njye ntabwo nifuza ko kampani yacu isubira inyuma. Nshaka kuba kampani itanga ibintu. Okay. Byiza Siyara. Komereza aho cyane. Kandi nkabona no kubashimira ko mwabonye ko kampani ari ikintu kinini. Kugeza muzabimenya. Okay. Turabyishimiye cyane. Akazuba kararenze we. Naje gufatira hano akazuba k'umugoroba. Umanza ngiye guhindurwa ahari. Ubwo wagiye kwa muganga? Mama mushishikarize kujya kwa muganga. Ubwo urumva atari uburwayi? Yewe nta burwayi burimo hari. Cyane cya gituntu cyongera kikazamuka. Bya bigage nanyweye. Twariye n'ibivuza. Wamushakira amazi agakaraba akajya kwa muganga. Tuhereze utuzi mwana wa. Tuhereze utuzi nkarabe. Mana wangiriye neza, Mana wampaye akazi. Mana we, mpaye akazi ndagushimye mvuye mu kazi rwose. Yemwe aba, ni wowe uzamutse ndirimba rwose. Ibyishimo byandeye. Uvuye gusenga. Uvuye mu kazi. Uvuye mu kazi. Musaza waba musaza tata we. Umusaza ayiwe. Ese byagenze bite ma? Urumva nahinda n'umuriro. Ayiwe. Harya mituweli harya nta mituweli twanatanze. Muze ubuze tugushakira igicuncu n'umuravumba. Reka mubyihore. Iko numvaga wakora nturuke pfiriya. Ese muze ko waririmbaga. Ninjye waririmbaga nimba nishimira ko mva mu ari radio. Reka da ntago ari radio. Ariko mpereza cya munzu mperese ya. Ka radio kawe se. Cya munzu mperese ya radio. Muraho ma. Mvuye mu kazi rwose. Banze mperese radio yanjye. Kamanze nzane radio y'umusaza. Zirafubafu. Ubundi yumve akaraje. Atubwire n'ukuntu ibyo by'akazi kwabo kabo. Oya nibyo rwose. Bano radio yanjye sha. Mperesa. Ziravuba. Naje papa. Kose wayibuze? Erega aba yarayimanitse ahantu hirya kure. Gira vuba mpereza. Amakuru yancitse. Makuru yagucitse si musaza. Reka nkagufungurire muze. Mpereza. Urahibuka ahantu tugafungurira si mpereza ndabizi. Amakuru yagucitse ya saa 11. Ahubwo yari sinzi yari yakibagiwe ahari. Ikirayo ndabizi. Mbese musaza iyo waryamye se yabaye iki? Ndi gushyira mu amakuru se ko numva ataza n'umusaza ashobora kuba yagucitse. Bireke ndabyumva. Neza nta kibazo, n'akazi nagakoze kanagenze neza nta kibazo. Si musaza waba uzimije akaradiyo nkakubwira ukuntu byagenze. Nshaka kumva amakuru. Tuzi kazamo saa 12. Kambanye mubwiye ukuntu akazi byagenze. Iravuga gahoro ngaho mbwira mama. Amabuye yashaje nzakugurira ndubwo niyo mama. Ni amabuye yashize mu bwo ngubu. Ngaho mvuga ibyo uvuga. Mu kazi ko mutambaze ukuntu byagenze ari umunsi wa mbere. Ese Romi nari? Romi. Ngombwa se ngo tukubaze n'amatsiko tuba dufite. Tubwira nyine natwe nibyo twakoze. Akazi kagenze neza. Nasanze yo namabuje nyigisha no gukora akazi. Hoze mu gikoni uraho. Prince areba yananyishe mu kazi se turanarya ahubwo ko abandi bajya muri pause nge nkicara aho ngaho kubera nta salary ya mbere ndabona. Kugira ngo wewe urunde amafaranga abo bo barayakwishyura. Nzajya nuna amafaranga inzara inyice nanjye nibampemba nzajya njya kurya. Nibyo nukajya wicisha n'izo. Use mporoza akazi kakana. Use nahagera mabuje ahita anyirukana. Nakererwa kuva hano ugere pfiriya ngenda n'amaguru sinjya ntega. Ni saa 6 tukongera tugasubiramo saa 7. Ubwo isaha imwe se no nawe ugenda. Ntabwo nshaka ko bazanyirukana. Ndumva ugiye no guhorota n'ubundi ariko usanzwe. Oya nzihangana nzagakora. Akazi kagenze neza rero. Romi nta tujumba se turi mu nkono ngo nzu nyihere.